Welcome. Bikers mwese mu gice cyacu twari ubuzima. Reka mbanze mbasuhuze cyane. Aho muherereye mwese nizere ko mumeze neza. Uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe ko tugiye kureba ibintu by'ingenzi cyane abantu benshi badakunze kumenya kandi ari ingenzi cyane ku buzima bwacu bwa buri munsi. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo twahangana n'indwara ya diyabete dukoresheje ibibabi by'imyembe. Ni ibintu bitangaje cyane kandi abantu benshi batazi. Burya ibibabi by'imyembe ni inkingi ya mwamba mu kurwanya diyabete. Reka tuze turebere hamwe uburyo bikoreshwa, uko bikorwa ndetse n'uburyo twabikoramo. Diyabete ni imwe mu ndwara zihangayikisha abazirwaye cyane. Dore ko nta muti uhamye uyivura burundu uraboneka. Ni ikibazo rero cyugarije abantu benshi kandi iyi ndwara iterwa n'uko igipimo cy'isukari mu maraso cyazamutse cyangwa se igabanyuka ry'ikorwa rya insulin. Iyi ndwara igatera uyirwaye guhora afata imiti umunsi ku wundi cyangwa yitera inshinge buri munsi. Bumwe mu buryo rero bwo guhangana nayo ni uguhindura imirire no gukora siporo. Hano tugiye kukwereka uko wakwifashisha ibibabi by'imyembe bikagufasha kugabanya uburemere bw'iyi ndwara. Ibi biterwa n'uko muri ibyo bibabi harimo amoko anyuranye ya za anthocyanidins zifasha mu guhangana nayo. Ibyo rero ushobora gukora cyangwa se uko ushobora gutunganya ibibabi nibyo tugiye kurebera hamwe. Nkwibutsa gukomeza gukurikirana kugeza tugeze ku musozo, ntihagire ikintu na kimwe kiza kugucika kandi ukore subscribe. Niba utarakora subscribe ndagusabye kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ibisabwa kugira ngo ubashe gukora iki kinyobwa gikoze mu bibabi by'imyembe kidufasha mu guhangana na diyabete cyangwa se kurwanya diyabete, gishobora kudufasha kandi mu kunganira imiti umuntu agenda afata iyo kwa muganga, kandi n'umuntu utarwaye diyabete nawe agomba kugifata kugira ngo kimufashe gukomeza guhangana nayo no kuyirwanya. Ibyo ukenera rero ni ibibabi 15 bikiri bitoya ndetse na litiro y'amazi. Uko bikorwa, canira y'amazi arimo ibibabi babanje gusukura, bikora nimugoroba, komeze gupfundikira kugeza mu gitondo. Mu gitondo nta kindi kintu uranywa, nta kindi kintu urafata, unywe y'amazi yose uyamare. Ibi bikora buri munsi mu gihe byibuze cy'amezi 2. Ushobora no kutabona ibibabi buri munsi, ushobora gufata rero ibibabi byinshi hanyuma ukabisekura, urabyanika ukabisekura ukajya ukoresha ifu yabyo tuyiko 2 muri litiro imwe y'amazi. Uretse kandi kurwanya diyabete bizanagufasha mu gusukura igifu, kurwanya zimwe mu ndwara z'umutima ziterwa n'uko imitsi isa n'iyifunze. Ibibabi by'imyembe kandi bishobora kugufasha cyane mu gihe uramutse ugize igikomere cyangwa se uri kumwe n'umuntu ukomeretse, kuko kubivuguta ugashyiraho amaraso ari kuva cyane bizatuma ya maraso arekera kuva, kandi bishobora kugufasha mu gihe ushaka kurwanya inkorora cyangwa se kuvura inkorora. Ibi bibabi ni byiza kubikoresha kiriya kinyobwa ugahita ugikora ukongeramo ubuki, bizahita bituma ya nkorora ihita ikira mu buryo bworoshye cyane. Ni ibintu byinshi bikora, ushobora kongera kubikoresha kandi mu gihe wagize ikibazo cyo gusarara, kiriya kinyobwa nabwo kizagufasha guhita wongera kugarukana ijwi ryawe rimeze neza ridasaraye. Kizagufasha kandi gukomeza mu gukora improvement ya respiratory system yawe, ushaka ko gukomeza kugira ubuzima bwiza, imyanya yawe y'ubuhumekero igakomeza gukora neza, kiriya kinyobwa nabwo kizagufasha. Rero ni byiza ko twitoza kugikoresha, kandi uramutse ubaye wumvise ushaka kongeramo agasukari ukemerewe, ushaka kubikora, ariko ku barwayi ba diyabete cyangwa se isukari yo mu nganda murabizi ko atari nziza, ushobora gukoresha ubuki cyangwa se ugakoresha igisheke kugira ngo wongeremo akantu k'akaryohe mu gihe ubikeneye. Ubu buryo rero ntabwo busimbura imiti kwa muganga basanzwe baguha nimba usanzwe uyifata. Iki kinyobwa rwose ntabwo gisimbura imiti yo kwa muganga, ahubwo ni bumwe mu buryo bwagufasha guhindura imirire no kunganira imiti. Guhagarika imiti ni icyemezo gifatwa na muganga bitewe n'ibipimo yatanze cyangwa se byagaragaye bitewe n'aho uburwayi bw'umuntu bugeze. Ntabwo rero iki kinyobwa kije gusimbura imiti isanzwe ya diyabete cyangwa se ya biriya bindi twavuze hejuru, ahubwo bizagufasha gukomeza kukorohereza ndetse no kunganira imiti ya muganga. Hanyuma uko ukomeza ujya kwisuzumisha, muganga azareba niba bikwiye ko wahindura imiti cyangwa se ukaba wayihagarika. Ntabwo tuvuze ngo uhagarike imiti yo kwa muganga. Mwakoze rero kubana natwe, mukomeze kudushyigikira mukora subscribe, like, share na comment. Muri ab'agaciro cyane.